Yampaye meze fresh man. Sha, wari uzi yuko abana bari gukora hariya kuri YouTube ibintu Cyane. Niyo hantu ndi kureba nkavuga ati: "Yewana, ni ahantu wakura comedy utagiye kuri Evote Comedy, uraseka bukira." Uzi ko mu kanya nanyarukiyeho ngasanga iri mu kazi. Yewana sha, njye nta zindi video ndongera kugenda njya kudownloadinga. Byumva Media TV noneho hariyo umutipe bita Auguste Kabarira na Evote, yewana bari gukora ibintu hariya hantu. Sha, nanjye mu kanya nanyarukiye kuri Evode Comedy. Hari umutipe bita Evode. Agikwe. Wowe utanyarukiye uzi stress uba ufite zose. Kubera cya chéri cyanjye cyaranyanze, wenda kumitana, stress zirenda kumitana, ariko kuva noneho guhera ubu ngubu njye nibura utumega twa bitatu ngiye kujya njyaho ndebe video bwira umunsi wose. Evode Comedy iri mu kazi inaha hose, izi karitsiye zose. Yego kwe, abantu bari kuzireba basaze, utanyarukiye nta n'ahandi. Yewe, no tubwira ati nawe uri kutureba kuri video, nyarukira kuri Evode Comedy, Juma Media TV, mukande subscribe tujye tubana umunsi Ibyo ni ku ibintu wundi. byoroshye cyane. Yes, turabakunda cyane kandi tuba tubatamo show z'ubwenge. Ciao. Kuri ciao ciao.